rega ese ibyo byo kubera iki pourquoi Sosiras katunahera Neva we ngo yamenye ko bagiye kumurya ubutegetsi abandi batagiye byagenze gute kandi batumiwe Neva se we iyo mpamvu uditse tuvuga ko yumvikana ra byari byo se bagiye kurya ubutegetsi byari byo ariko Neva Imana irebera intuza ntihumbya n'izina ry'Imana ngo ntihumbwa iyo warusha byari bincitse sibyo urabona Neva ubu n'inshuro ya gatatu niba atari ya kane agenda cyangwa se yenda kugenda akamenya ko abahungu bamugogereye agahita avuga ati asaba if you think you are smart reka nze turebe agahita yicara ko bwa mbere yabonye umuburo ubu ngubu ukuntu ari kwitwara bimushyira mu mwanya mwiza wo kuburirwa njye sinya mbona Neva ko hari icyamwima uwo mwanya mwiza rega nureba neza hari ukuntu ufite icyana cyakunaniye ariko kari icyawe baraguhamagara cyamennye taraburize z'imodoka ukajya kuzishyura bajya no kugikubita bati nyamunenya utanyikira umwana mbwira ibyo yangije ko none se urabigenza gute ibyo rwose uzabibaza asanze abera azabikubwira ni ibibazo hanyuma rero uti hari abafite iyo nituvuga ko byumvikana hari abandi tumvikana ni bande nabonye nk'inaha baradereze cyakora bihavuze yuko umukuru w'igihugu yari ari mu bundi butumwa cyo nayo irumvikana irumvikana ndetse cyane ariko ngira ejo twari twabikomojeho turimo tuvuga tuti hasanzwe hari umujyo w'umuyoboro wo gushaka amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Washington Peace Agreement hari Qatar ubwo ni Doha Agreement none Ubufaransa burashaka nabwo kwisesekeshamo ibyabo bitwaje forum France de la paix forum Paris pour la paix iyo pour la paix yabo bazanye muri ariya masezerano yandi pour la paix ntayari irimo kandi yari irimo cyane none se process zose ni processes zishaka amahoro icyananiye Amerika na Qatar Ubufaransa bufite ubushobozi bwo kugikora ahubwo se buje kugikemura cyangwa se buje kugaragara ko burimo gusa rero umunsi Togo yinjiramo umunsi bashyiramo Fally Nyansimbe wa Togo icyo gihe agasura mu bihugu yasuye harimo n'u Rwanda abantu bahise babona ko Ubufaransa tayari bwinjiye muri iyi diro yego burashaka kugira uruhare buba buriho mu gukemura kino kibazo cyane ko ari bamwe mu bungukira muri Kongo niyo mpamvu bumva bashaka no gufungura ikibuga cy'indege kuko icyo kibuga cy'indege nigifunguka gifite ibyo kizatwara icyo kibuga cy'indege uri kuvuga hari abanyamakuru batajya barya imboga ntarajya kure ndahita mbyiyogirwa kuba rero nta bamwe badereza abandi bakitaba urabanza ukibaza haravamo iki igisubizo ntacyo ikiri buvemo cyo kora abantu bari buvuge nibamara kuvuga mwifotoze mutahe rero kuko ari wo mujyo n'ubushize twarabibonye bavuga yuko nta mpamvu yo guhaguruka ngo ugiye muri Angola kwifotoza utahe katubanze twumve abasista bateranye ko baganiraga abasista bateranye ariko tubanze twumve ko baganiraga n'uyu mugabo avuga ko ari bubafungurira ikibuga cy'indege nubwo nabonye mu bintu turasohoye amatangazo Didier uyazane turebe. Toute paix durable commence par la fin de l'occupation d'une partie du territoire congolais. Ati amahoro ayo ariyo yose watekereza kugira ngo abarambye agomba kubanzirizwa nuko ubuso bwose bw'igihugu bugenerwa ubugenzuzi bw'abanyagihugu no kuvuga ngo bw'igihugu nyine. Là-dessus, il ne peut y avoir ni double langage ni compromis moral. Ati ubwo buryo bwonyine nibwo butuma umuntu yakwizera ko ijambo nirivugwa rizagenda uko ryavuzwe nta double langage bayeho no kuvuga ngo havugwe kino usange ngo hari abandi bavuze ikindi kugira ngo ibintu bijye mu mucyo. En contrepartie, la République démocratique du Congo prend devant vous
3 engagements clairs. ati rero nyuma y'ibyo ngibyo nk'inyishyu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo yiyemeje utwigoro dutatu. Premier engagement, reconstruire. Dès la fin des hostilités, ati iya mbere premier engagement, reconstruire. nukongera kubaka gusana. Dès la fin des hostilités, nous lancerons un plan d'aide d'urgence pour la reconstruction du Nord Kivu et du Sud Kivu. ati mbemere yuko ibyitwa hostilité cyangwa se ibibazo nibikemuka tuzahita dutangira umushinga ukomeye cyane wo gutera inkunga iyubakwa n'isanwa rya Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo. Ce plan que nous concevons comme un pacte national et international intégrera dans une approche concertée, coordonnée et cohérente l'ensemble des programmes et projets destinés à la stabilisation, au relèvement et au développement durable des provinces affectées. ati muri uwo mujyi rero nitujya kuvugurura cyangwa se kongera kubaka iyi gahunda yacu yo kongera kubaka ibi bice byabariyemo intambara biragaragaza ubushake bwo kunagura cyangwa se bwo kuvugurura ku ruhando rw'igihugu, ariko nanone n'ibikorwa bifite aho bihurira cyangwa se byagira impact kuri communauté internationale. ati kuko ari bwo buryo bwo gushyiraho imibereho myiza kandi irambye y'abanyagihugu no kugena imigenderanire. Ubwo yavugagamo nk'ayo maproje nyine ko mu byavugururwa harimo n'ibigira ingaruka ku mibanire ya Kongo n'u Rwanda, ariko cyane cyane aravuga ati ibyo bintu bizibanda muri province affectée, ni ukuvuga ngo ni intara zose zagizweho ingaruka n'intambara. Il visera à mobiliser environ 5 milliards de dollars à l'horizon 2026 pour la réouverture des écoles, la réhabilitation des centres de santé, la reconstruction des routes, le rétablissement des services sociaux essentiels et le retour digne des personnes déplacées. ati mu mwizo ya mbere kugera muri 2026 uwo mwaka ugomba kurangirana n'ishorwa rya miliyoni hafi 5 z'amadolari y'abanyamerika azibanda ku kongera gufungura amashuri yafunzwe, ibitaro, hanyuma n'izindi etablissement social, ubwo amashuri, ibitaro n'ibindi bigo bya leta. ati ibyo bintu byose bigomba kugendana. Il ciblera ainsi la sécurité alimentaire, car nourrir une famille, c'est déjà commencer la paix. Ce plan sera coordonné. Ikindi iyo gahunda yacu izabigamije no kureba ku mutekano w'ibifu by'abaturage, kuko kugaburira umuturage niho hatangirira amahoro. Donné, unifié et transparent. Aucun territoire ne sera abandonné, aucune communauté ne sera laissée en marge. ati nta teritwari n'imwe izasigazwa inyuma, ndetse nanone nta communauté cyangwa se ubwoko runaka tuzarobanura ngo tuvuge ko byo bitabareba. Deuxième engagement, protéger les plus vulnérables et responsabiliser les auteurs. Nous allons renforcer. ati icya kabiri ni ukureba abakoze ni ukwita ku bagizweho ingaruka cyangwa se abababariye muri ibi bintu by'intambara bishize, ariko nanone tukabaza inshingano ababigizemo uruhare. ubutabera ubwo nikazanye. Yego. Renforcer notre cadre juridique relatif à la protection des déplacés et des victimes de catastrophes humanitaires, notamment par l'intégration en droit national de la Convention de Kampala de l'Union africaine et l'adoption d'un dispositif légal pérenne de financement de l'action humanitaire et de réduction des risques. aho ngaho aravuga ati tugomba kuactiva inzego zacu z'ubucamanza, hanyuma tugakurikiza ihame ryasinywe i Kampala ry'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, ariko nanone hejuru y'ibyo ngibyo hakaba n'uburyo bworoshya amaza y'inkunga n'imfashanyo z'abaje gufasha imbabare. Dans cette perspective, une loi sur le financement de l'action humanitaire et de la gestion des risques de catastrophes sera prochainement adoptée
ati afin hagiye de doter gutegurwa itegeko ryihariye rizaba risobanura neza uko umuntu wese ushaka gutera inkunga ibikorwa by'ubutabazi azajya yitwara bigendanye kuri iryo tegeko, ndetse nanone iryo tegeko rizanateganya uburyo minimize de risque, ni ukuvuga ngo ibyago bishobora guturuka ku biza ndetse n'ibyo yise catastrophe, ubwo ni ibiza n'ibindi bintu n'intambara ishobora kuza kubirimo. Ibyo byose rero nabyo bigomba kuzaba bikubiye muri byo iryo tegeko rizaba riteganya. le gouvernement de mécanismes pérennes de financement conformément au cadre de Sendai 2015-2030 pour la réduction des risques de catastrophes et aux engagements pris lors du sommet humanitaire mondial d'Istanbul en 2016. Ati guturuka muri 2015 kuzamura kugera muri 2026 niba ariko avuze sinibuka neza. Ati hari gahunda yitwa Sendai twasinye igamije gutera inkunga ibikorwa byose byo kwirinda ibiza, byitwa mitigation, ni ukuvuga ngo kwirinda ibiza n'ibyago bikomoka ku biza nyine. Ati ariko biranagendana nanone n'andi masezerano yo muri 2016 ya Istanbul nayo yiyemeza gufata utwigoro mu guhangana n'ibyago bituruka ku biza. Nous veillerons à ce que les survivantes de violences sexuelles soient reconnues comme victimes de guerre, accompagnées, soignées et réparées. Ati ikindi tuzashyiramo imbaraga nuko buri muntu wese wasambanyijwe ku ngufu ariko wenda ntabipfiremo agomba kumenyekana, bagomba kumenyekana abantu bose bafashwe ku ngufu, hakitabwa ku ngaruka bahuriyemo nazo, bakavurwa, bagaherekezwa ndetse bagahabwa nyine n'impozamarira. Je tiens à rappeler que la redevabilité constitue une exigence fondamentale de la paix durable. Les administrations parallèles instaurées par l'AFC M23, les violations graves des droits humains et les atteintes aux civils ne resteront pas impunies. Ati reka mbabwire yuko kubazwa ibyo wakoze ni intambwe ya mbere ibanziriza kugira amahoro arambye. Ati ibintu byitwa guhonyora uburenganzira bwa muntu byakozwe na M23 n'ibindi bikorwa ikomeje gukora bibi ntabwo bizaguma bidahanwe, ni itegeko, ni ihame ko bagomba kubiryozwa. Des poursuites seront engagées dans le respect du droit international contre tous ceux qui se rendent coupables de crimes à l'encontre du peuple congolais. Ati mwicare mubizi neza yuko hazabaho uburyo bwo gukurikirana umuntu uwo ari we wese wagize uruhare mu byaha cyangwa se wakoreye ibyaha umuturage w'umukongomani. Troisième engagement, transformer la crise en levier de stabilité régionale. Ati akigoro ka gatatu cyangwa se ibyo twemeje bya gatatu nuko tugomba gufata ibi byago by'intambara twagize cyangwa se tugifite tukabigira iturufu yadufasha kubakiraho turema ubutajegajega cyangwa se stabilité mu karere. Nous ne venons pas seulement demander de l'aide humanitaire. Nous venons défendre une vision politique. Ati ntabwo twazanwa ahangaha no gusaba ubufasha imfashanyo zijya gutabara imbabare, ahubwo twaje no kubagaragariza no kubasaba gushyigikira icyerekezo cyacu mu buryo bwa politike yacu uko mbega dushaka kuyobora igihugu. Mutumva ko za miliyari ebyiri zabonetse tukagenda birangiye. Yego. La paix durable dans les Grands Lacs ne sera possible que si la région choisit l'intégration économique et la prospérité partagée plutôt que le pillage et la prédation. Ati rero amahoro turi kuvuga ko ngo tuyashaka arambye ntabwo ashobora kugerwaho na busa abantu batemeye ngo hakurikizwe iby'inyandiko zivuga z'uburyo bw'imifatanyirize mu kwikungahaza, no kuvuga ngo integration économique, tufatanye mu by'ubukungu ariko uko gutera imbere tube tugusangiye mu buryo buzwi tutanyuze mu kwaha no kwihishahisha ngo abantu bamwe bumve yuko gusahura ari bwo buryo buboroheye. Ati ibyo bintu batarabireka ntabwo muhara azaboneka. L'avenir de la région ne peut pas être fait de trafic transfrontaliers illégaux d'or,
de coltan ou de cobalt alimentant des groupes armés, il doit être fait de coopération économique formelle, d'infrastructures interconnectées, d'industrialisation locale, de valeur ajoutée créée sur le continent et d'opportunités offertes à la jeunesse. ati rero imikoranire irambye n'ayo mahoro arambye ntabwo na rimwe bishobora guhura n'uburyo bwo kuzana za maguye mu kwiba cyangwa se traffic zillegale, ni ukuvuga ubucuruzi butemewe bw'amabuye y'agaciro, kujya kubyaza umusaruro amabuye y'agaciro cyangwa se mu buryo budakwiriye, ahubwo ni ibintu bisaba ko habaho mbere na mbere ubwumvikane, ihererekanyamakuru, ubufatanye mu bikorwa remezo bihuriweho, hanyuma hakabaho inganda ntoya n'inini dushobora kubaka tukamakinga ashobora ko amabuye y'agaciro yaba or korta, nubwo ni zahabu korta n'ibindi byose, niba bicukuwe ahantu runaka hari n'urundi ruganda bishobora kujyanwamo bikanagurwa bikagirwa byiza bikagererwa agaciro valeur ajoutée, hanyuma hakabaho n'iremwa ry'amahirwe ahabwa urubyiruko rwacu bigateza imbere akarere na Afurika muri rusange. Ati ibyo nibyo bikenewe. C'est cela la paix durable. Ayo niyo La mahoro. sécurité est nécessaire à la prospérité. Mais la Ati prospérité, elle aussi, n'umutekano. est une condition de la sécurité. Ati Mesdames n'umutekano et messieurs, uga ce qui se joue ici à Paris dépend aravuga ati umutekano uganisha ku bukungu, nanone ugahindukira ukamenya yuko ubukungu ari icyangombwa simusiga kisaba kiganisha umuntu ku mutekano. Iyo umuntu adafite ubukungu ashobora guteza ibibazo. Ati rero mesdames et messieurs, muri hano icyo nicyo cyerekezo dufite kandi nicyo gikwiriye. Okay. ariko ibintu arimo kuvuga Chez nous, pour apporter des réponses. urumva Question au ministre français, M. Barrot. Quelle garantie avez-vous obtenue pour la réouverture de... ni ibibazo byo mu banyamakuru, reka tubanza twumve utikideri. ibintu arimo kuvuga Mm. biri mu mujyo wa ya masezerano, Lief. kuko arimo aremera gusangira ibi biri mu karere, kuko nk'ahangaha aravuze ati ntabwo dushobora kuba mu karere gacukurwamo zahabu korta na kobalite mu buryo butemewe, byarangiza bigahabwa imitwe yitwara gisirikare, ako nari nakibagiwe. Hakavamo amafaranga ajya gufinansa imitwe yitwara gisirikare, imitwe y'iterabwoba. Imitwe akavuga ati hagomba gushyirwaho uburyo bwemewe fomo yego bwemewe buciye mu mucyo. buhuza bwemewe buciye mu mucyo buhuza ibihugu byose n'ibikorwa remezo n'inganda z'imbere mu gihugu no mu Yego. karere zifashishwa mu kongerera umusaruro Agaciro. bya bindi twavuze nako agaciro bya bindi twavuze, hanyuma buri muntu akunguka. Yego ni ukuvuga ngo ari muri life. ibyo byo ya ntuza ya Lief yo rwose arayumva neza. ukizera ute ko yabikora se ko ejo bundi Kubivuga ni kimwe, ariko nanone mbere yuko ngewe navuga ni mbere yuko utega umuntu imitego ngo wenda ntazabyemera ntazagira ate, mwabanje wenda mugategura n'ibindi none se rega kubyemera hera hejuru aho yahereye. Yego hari aho yavuze ati gushyiraho ubutegetsi yego buringaniye. sino kwa none gushyiraho ubutegetsi kandi natwe dufite ubundi butegetsi burimo gukorwa nawe 23 bubangikanye n'ubwacu ntabwo ntabwo byemewe. bishoboka Ni ntabwo ukuvuga ngo tuvuga ijambo rimwe ngo mwebwe muvuge irindi ngo ni ukuvuga ngo nawe hari ibyo asaba kugira ngo bya bindi namwe musaba bikorwe. yego 23 nivana ubutegetsi bwayaho, hanyuma natwe bya bindi mushaka tubikore. Icyo kibazo rero wabibajije ngo none se twabwirwa n'iki kazabikora ko ibyo avuga n'ibyo akora bitandukanye. Turebeye muri iyi mvugo ya none aha ni uko hari bimubangamiye kugira ngo agere kuri bya bindi akarere kose gakeneye, hari ibibangamiye bigomba kubanza kuvaho. hanyuma ushaka wajya kuri bya bibazo. Hari umunyamakuru wamubajije ngo ese kuri kutubwira ngo muzafungura ikibuga cy'indege, ibyo wabiganiriyeho n'u Rwanda, wabiganiriyeho na M23 cyangwa wabiganiriyeho na Kinshasa? Ninde wabikwemereye? Ninde wabikwemereye? Question au ministre français, M. Barrot. Quelle garantie avez-vous obtenue pour la réouverture de Goma? Avec qui, tout simplement, avez-vous négocié pour que cet aéroport rouvre? Le M23, le Rwanda, qui? Merci. Je le disais tout à l'heure,
il est important, essentiel, de lever les financements internationaux pour apporter des réponses aux populations qui traversent de grandes épreuves et de terribles souffrances. Encore faut-il que les travailleurs humanitaires puissent faire leur travail dans des conditions de sécurité acceptables et umunyamakuru nyine amubajije uko nguko nari nkubwiye ati siko numvise muri kuvuga ngo muragifungura mwabisabye mwavuganye nande n'u Rwanda na 23 cyangwa nande undi rero arasubiza. La République a relevé tout à l'heure que 13 d'entre eux avaient perdu la vie depuis le début de l'année. Et encore faut-il que les voies d'accès soient ouvertes. Oye igisubizo nyine nsubiyemo ikibazo ariko ntabwo mpaye igisubizo yari ari kuvuga ati mbere na mbere ati byari ngombwa ko habaho twahereye ku cyitwa kuzamura cyangwa se gushaka fundraising, gushaka amafaranga yo gufasha abaturage bagizweho ingaruka n'intambara muri biriya bice. Ati kandi bikenewe yuko habaho inzira zo kujyana iyo mfashanyo turi kuvuga ntitubona kubona amafaranga. Ubwo yari ari kuganisha nyine mu buryo bw'yumvikanisha ko n'icyo kibuga cy'indege gikeneye kuza gufungurwa. Aravuga ati hari n'abantu n'umutekano w'abo bantu baza gutabara imbabare urakenewe, ko hari 3 bamaze gupfa, ariko Macron we yari yavuze ati bagera muri 17 bamaze gupfa kuva muri 2000 na kangahe sinibuka neza igihe yavuze. Ibyo byose ni ibibazo. Komeza noneho komeza kuri wa wundi ntago arasubiza ikibazo bamubajije banegosiye nande. OK. Question. Et encore faut-il que les voies d'accès soient ouvertes. Et c'est la raison pour laquelle les médiateurs américains et qataris, de même que les autorités congolaises et rwandaises, souhaitent que ces voies puissent laisser entrer ou puissent s'ouvrir pour laisser entrer l'aide aussi massivement que possible. Cette conférence internationale a été l'occasion d'accélérer les discussions sur ce sujet qui vont se poursuivre dans le cadre de la médiation qatari avec une impulsion nouvelle qui aura été donnée ici depuis Paris. Aravuga ati muri makeya byaje kugaragara ko ari ngombwa yuko inzira zizana imfashanyo mu gihugu zo zirakenewe ko zifungurwa. Ariko kikira ntabwo ari gusubiza ikibazo bari kumubaza, akavuga ati duhereye ku buhuza bwa Qatar, ubuhuza bwa Washington ndetse n'ibindi natwe twaje gusanga ari ngombwa ko dusunika kugira ngo turebe ngo ese amafaranga yo gufasha abo bantu agomba kunyuzwa hehe. Ntabwo arasubiza, yarangije nizubwo arasubije rero wagira ngo ashaka umunyapolitiki kandi bambubajije ni ikibazo cyabajije ngo mwaganiriye nande kugira ngo ikibuga cy'indege gifunguke. Mwemeze ko mu byumweru 2 kiragifunguka. Nawe mu gusubiza ati buriya abahuza ubwo ntabwo ibyo hejuru by'igiteho. Ibyo yahereye haravuga ati impamvu dushaka ko gifunguka nuko n'abahuza babishaka, Qatar na Amerika. Urumva atariko nanone niyo as well as niyo uganiriye na leta ya Kongo niyo Rwanda nabo bakugaragariza ko iyi mihanda ikwiye gufunguka kugira ngo haboneke ubutabazi bwinshi bujya ku baturage. None se ntabwo igisubizo kiri direct ngo twaganire na runaka, yasubije nk'umunyapolitike. Ariko icyo ngenda ari ntegereje kumvamo ni ukuvuga ngo mwashyizeho dere mugomba ko mwagifunguyemo. Abo bantu ko bari basanganwe nyine ubushake bwo kubifungura, mwebwe n'abujijwe kuki bo bazanye ikiganiro cyashya nyine icyo bazanye ni inama mpuzamahanga igiye gukora nk'amahirwe yo kwihutisha ubusabe. Ubwo se barihutisha kurusha bwa bufatanye bwabayeho hagati ya SADC na Nuza nayo mu 23 ngo bari bagiye gukora y'umuganda no kugira ngo ari nacyo bakoresha. None abo bantu ari kuvuga basanzweho, avuga ko basanzweho banasanga icyo kivuzo cy'uko bafungura nyine bo bazanye ubusabe cyangwa no kubera ndabona bavuga ko ari miliyari 5 z'amadolari zemeje ko arizo zizakusanywa. Miliyari 5 mu gihe cya 2026 kuzageza 2026. Ko nabonye se Macron yari ari kuvuga ngo yashimiye abantu ko miliyari 1.5 already yo yahise iboneka.
n'ibihumbi na 700. Yo yahise iboneka hariya bakiri hariya. yego Oya, nako vision nyine vision yari miliyari 2 ariko hari hamaze kuboneka 16 inama itaraza. Inama yaje rero 16%. Inama yaje rero iyo noneho imwe n'igiciti iboneka. Iyo yingera kuri ya rimwe ya 16 yari isanzweho. Bivuze ko noneho vision ariko nuko bizagera muri 2026 batanze miliyari 5. Ni amafaranga menshi n'udufaranga aide humanitaire. Ariko nkibaza umufaransa ari kubaca iki? Angiye simbone gufungura ikibuga cy'indege bigamije inyungu z'abari abaturage bigoma. Ari kubaca iki? Simbona nta kintu harimo ikintu byasakose ku buryo inama ategura inama afatanyije ngo nantuza na Togo ubyo gushakira imfashanyo abantu bagezweho ingaruka. Aujourd'hui ensemble nous avons franchi une étape. Et je suis fier d'annoncer que vous avez collectivement mobilisé plus de 1,5 milliard d'euros d'assistance pour les populations les plus vulnérables. Urumva ati mbanje kubashimira mu magambo make ati kuba mwashoboye gutanga amafaranga arenze miliyari 1.5 z'amayero. Prix de miliyari urumva mu madolari nibwo bigera muri 1.7 muri miliyari 1.7 de ces engagements. Amashyi batekatikati avuze azanye amafaranga. Ce seront des médicaments, de l'alimentation, mais aussi, et le président y tient beaucoup à juste titre, des capacités redonnées aux populations de rebâtir leur quotidien, de retrouver leur autonomie alimentaire et économique, de pouvoir retrouver une activité qui stabilise ce qui est le cœur même du travail des humanitaires. Ati ayo mafaranga ikintu cya mbere azabagamije no gushaka imiti n'ibiribwa, ariko nanone perezida we akatubwira yuko icyambere abaturage baba bakeneye no gusubiza mu ubuzima busanzwe abaturage babagamo ku murongo nk'uwo bahozemo, bakagira ubushabitsi bubabyarira ibyo kurya, atari ukuvuga ngo bazajya barya ari uko twabahaye imfashanyo gusa. Ati ibyo ngibyo nibyo byitwa nyine stabilité y'abaturage kandi niyikenewe. Enfin, nous avons voulu des garanties concrètes sur l'accès humanitaire, la protection des travailleurs, la libre circulation de l'aide, l'absence de taxation de leur activité. Ati ikindi tukeneye nuko nyine iyi ni yindi saha yo kwiyubaka widagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye.